Finally your boy. Finally your boy. Uyu ni karidinari wabigize umwuga, umwepiskopi wa katederali. Ubu ni uku nguku mba nabagwiriyemo. Ewa, cyakoze cyo basigaye bandogesha, menya barandogesheje, maze iminsi ndwaye. Ririya jwi ry'abapadiri ntabwo ari ibintu wapfa kwifata gutya ngo uhite utangira ngo iyi ni ivanjiri ntagatifu, ntabwo biba byoroshye. Ariko muri iyi minsi umva. Ariko si biba bifite biri imihanda utari gutera abantu ubundi vipi zawe Bivuze bundi? ko ngo na Yagiyusi, wa muhungu witabaga Inusi, ngo yagerageje agatekinike ka serivisi, ka serivisi, ariko nabyo ngo bahitamo umucakira. Baravuga ati caki. Nta kintu kirahumva. Kandi buriya wasanga yaramubwira avuga ati ubundi uyu muniga ngo turi n'uw'ubufuye yikoresha ubuntu bw'ubukava, ati nta nubwo ari n'uwa danger. Ma people, maze igihe ndwaye. Buriya mwari mwaramfatiranye, barandogesheje, niyo mahirwe. Ariko nanjye mukecuru wanjye umva nawe yarapinguye ku kintu cyo kuvuguta imiravumba, ngo yamaze kutunywozamo. Ngira ngo nubwo wumva yuko bitarajyamo neza, ariko mu kanya ndaje nsubire mu tumisa. Bari abantu biriya bintu tubishakire penetesiya, amaturo Amaturo yongera ari kuboneka ubundi? atangwe. Amatora ari kuboneka. Amaturo akomeje kuba yibura. Ntabwo biba byoroshye, ariko niba umuntu akoze ibintu bya danger, man, kuki umuntu mudatura bundi ngo mu blessing? Wowe niba umuntu agukubise mesi akavuga ati ndagu, none se ko mutanga 300,000 ko kugira ngo ngo harya bigende gute? Ngo kugira ngo bavaneho undi muvumo. Ngo noneho ngo Imana ibone ukuntu ngo ikanda, ngo ku buryo ngo iyo hataba harimo 300,000 hari majidi zidakorwa. Ntabwo ngo Imana ngo ari kubasha kumenya aho ikanda rwose, ngo byari kugorana, ngo ku gipimo cy'uko ngo rwose ngo ngo nyine ngo ngo kugira ngo ibihumbi 300 ngo noneho None se noneho ega kabiri si uriya muntu w'i Nyanza, ko uriya ngo ni umunyenyanza. Ubundi basigaye baza muri iyi game. Ubundi nayo ubundi abapasiteri nayo ni game. Ntabwo ajya kwigisha ngo ubundi Pasiteri ngo afite kabiri. Ntabwo Ubundi kuko afite umupasiteri wose uzajya kumva yasanyemo ibintu by'ibibazo by'amaturo by'iki n'iki, menya ngo kashobotse. Kashobotse. Hagati aho ngaho udushinga twa YouTube channel, ngira ngo murabibona ko turi kugenda tutuvugurura hirya no hino mu buryo bugiye butandukanye. Kuva muri analogue ujya muri digital. Tuva muri analogue tujya muri digital. Aka kanya ubundi iyi mikoro tugomba gushyiraho n'akantu se bazandikaho ngo kirane buri kantu na buri nguni. Ibi ni ibya buri kantu na buri nguni. Ubwo kandi ukamenya ngo amaturo ntazi. Hari ukuntu Guta nanjye ipasi ngura noneho akandi kantu, noneho nanjye nkajya bavuga ati wa muhungu wanyu wapinguye, dore ngwino. Ndagwena. Urububa mu biki? Ngwino hano. Kububa abonwa n'uhagaze. Ni ukuvuga ngo maze gushyiraho nanjye amaturo namara kugwira, ni ukuvuga ngo nanjye nzahita nomeka akantu kitwa padiri buri diru hano Cardinal. kugira ngo njye mbinjira nanjye mbabwira ngo uyu ni wa muhungu wanyu wapinguye, nimutuye 300,000 kugira ngo Imana ibone ahantu hari ukuntu ngo bari barakuroze, ariko ngo bari baramuroze ngo Oya, ngo bari baramuroze. Ngo ari impanuka mbonye imbere yawe, ngo turi 300,000. Ibyo biri buhagurutse Imana. Ari majidi zidakorwa. Cyakoze kereka ngo Ngo ari majidi zidakorwa, ngo 300,000 bitaboneka. Bizagorana, bizagorana, bizagorana. Hagati aho ngaho ndimo kubabwira ngo muri Mystic Music tubafitiye promotion. Umva, muze tubakorere muri iriya studio, ni studio iri gukora neza na producer M Izla. Waba ufite impano, hehehehe. Waba ucika intege. Waba ufite impano. Ndarwaye, mu byumve, mubanze mu byakire. Baramuroze, man, baramuroze. Ariko iyo umuntu amaze kugira ako kantu batakuroga. Umuntu amaze ngo kugafata se wamenya babigenza gute nyine ko bibataba? Kandi ngo bakurogeye muri ka kayoga ko kuri itaje. Kuri itaje. Kuri maraso ya Yesu Ariko Kristo. gahunda ndiho murayizi. Oya, ngwino. Oya, ngwino bababwire gahunda. Reka mbaze ikibazo, reka mbaze mbabarize umuhungu wanyu. Bite byawe ubundi? Imbuga zawe twagusangaho ni izihe? Uwuhe muhungu? Wowe. Ubu se Abanyarwanda ntago banzi koko wa mupadi arekiyepiskopi? Bibutse. Arekiyepiskopi buri diri, umupadiri buri diri 1K. Okay, noneho bibutse nimero bacishaho amaturo. Nimero bacishaho amaturo ni 078 078 30 93 202. Nako hari abantu bakoresha kode baba badashaka ko babakata. Abantu Iyo nayo yibabwiriye kode. Babakata, wakandika *182 8 *8 *1 45 1 1 3 5. Kode ndayisubiramo kugira ngo kuko iyo ibikomeye. Ibyo bikomeye cyane, 45. baca amafaranga akomeye cyane. 45 1 1 35, kugira ngo noneho 300,000. Agatekinike ka Sirivizo nuza karamupfanye, numva ndababaye kandi yari yihindurije neza. Ngo yagatanga interview. Muza umva ibintu by'ama interview, abantu b'abanyamakuru bamenye uko agashinga ka YouTube twagahagurukiye. Ibikiramamagaye, reka nigendere, reka njye kwakira teka we. Ngwino mama, yihitira aba bantu ntabwo batuma. Ibyo se wagira ngo twabyikuramo? Yari guca inyuma, aduciye inyuma. Ikirazi kiriya wamenya ari ibiki n'ubundi, ariko n'ubundi c'est déjà terminé. Le français, c'est très difficile, mais nous utilisons. Au revoir. Niyo.